Arakoze cyane umuyobozi wacu. Tugeze ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi. Nyakubahwa mwahaguruka mu gihe ari kuza, nifuza kumubashimira. Murabona ibyo bamuvuzeho byose aradushigikiye, murabibona. Twari muri komite nk'uko Prof Tombola yabivuze, byaradutunguraga kubona aba officers bicara tugegeza saa 4 z'ijoro twicaranye kubera yabohereje. Pastor mwaganiza aba babyeyi babateza amatwi. Thank you. Buri muntu wese wavuze ahangaha, hariho bimwe nshaka kugira ngo be clear cyangwa bigaragare neza. Hariho bamwe bavuze ibyerekeye gufunga insengero. Ndagira ngo mwebwe nk'abizera b'itorero n'abakozi b'itorero, nta gikuba cyacitse. Oya, ntacyo. Insengero zigeze gufungwa mu gihe cya COVID, ntabwo mubyibuka? Ariko mbere yaho hariho n'igihe mu 2018 insengero zigeze gufungwa. Ntimubyibuka? Ariko birangiye nashimye Imana, iyo zidafungwa tuba tutageze kuri ibi n'ibi. Nibi byo gufungwa nibituzanira ibyiza mwebwe mushobora kuba mutabona. Ikindi cya kabiri nuko igihugu cy'u Rwanda kidashobora kujya mbere kititaye kuri buri kantu kose. Buri ibyo u Rwanda rwagezeho nuko rugenda rwita kuri buri kintu cyose. Hari amatorero yitwaga amatorero yarafunzwe akwiriye gufungwa, ariko ntawufunga ayo matorero yonyine, uko byitwa discrimination. Uba watoranije abangabo ngo mwebwe ngo ndabafungiye, kugira ngo tugire ibintu tugeraho. Ibyo rwose byo kubatera umutima uhagaze, hazavamo ibyiza. Nyakubahwa Meya w'akarere ka Huye, banyacyubahiro mwese muri hano, Madamu Directeur wa Women Ministry muri division yacu, abagize mifemu mu Rwanda mwese muri hano, bashyitsi bahire. Uyu munsi nejejwe no kubana namwe muri gahunda isoza kongre y'abari n'abategarugori bahagarariye abandi mu Rwanda.
kino ni igiterane twatekereje kera, igiterane twifuzaga. Iyo bidukundira twagombaga kuba bose, abadamu bose twarabararisa ahangaha, ariko ntabwo byakunze. Hari igihe abadamu bararitswe kujya muri Tanzania, ariko nimwibaze amabisi ashobora kubatwara mwebwe muri ahangaha nubwo abandi bamaze kugenda uko yabangana. Nahangaha biriho bitunanira, ariko ndashima Imana yuko yabikoze. Nizera ko mu minsi 4 mumaze hano mwahigiye byinshi cyane. Hari indirimbo tujya turirimba ivuga iti, hari amakuru menshi amenywa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo. Abanyarwanda, Umunyarwanda nawe aravuga ati, akanyoni katagurutse kamenya ko bweze. Uyu ni umunsi wa 4 mutaraniye hano. Ndahamya ndashidikanya ko mwangukiye byinshi. Kubw'iyo mpamvu ndagira ngo mumfashe gushima. Turashimira byimazeyo ubuyobozi bwa Kaminuza y'u Rwanda ukuntu batwakiriye ahangaha. Thank you so much. Shema, kukugira ni ishema. Ariko ntarakomeza ndagira ngo mbibutse ko atari ubwa mbere iyi kaminuza itwakira muri iyi campus. Batwakiye mu 2013, kandi icyo gihe twari benshi barusa uko tungana ahangaha. Barakoze rero, bakwiriye kubishimirwa. Turagira ngo tubamenyeshe ko muduha serivisi itagira makemwa. Nanicaranye na madamu wanjye ahangaha areba iyi sare ati ni nziza koko. Bituma nanjye nyireba ndayifuza ntariko nzayubaka he. Ibi ngibi twabyubaka ntabwo bigoye, ariko guturana n'umuntu ubifite nabyo ni byiza. Ikindi ni uko burya muba mutubereye abafatanyabikorwa muri gahunda itorero ryacu rifite mu buryo bwagutse. Burya tuba dufatanije muri byinshi. Ikindi, ibindi bihugu byinshi usanga inzego zidakorana muri aka kageni. Mu bindi bihugu ntabwo bakorana. Njyewe nshimishwa nuko itorero ryacu rikorana n'igihugu cy'u Rwanda. Uwo nsanga wese musanga tishisha. Reka mbashimire Meya. Meya ni inshuti yanjye.
icyo namukundiye avugisha ukuri, kandi iyo yagusezeraniye ikintu kirakorwa. Igihe duherukaniye ni igihe bashyiraga ibuye ry'iriya nzu y'ibiro byanyu, nagize ubwoba ntariko kwari ahangaha tukaba tubyemeranije, ubwo bizagenda bite kwitazuzura? Niko nari mbizi, ariko ubu ngubu igihe nazaga nabonye yuko izuzura. Rwose tubikuye ku mutima twongeye kubashimira Imana Data wa twese, ibaduhere umugisha. Turashimira abayobozi bo mu nzego bwite za leta, barimo meya, barimo n'abandi bashema barahangaha, ko bigomwe byinshi kugira ngo baze kubana natwe. Turashimira uburyo mwahaye agaciro ubutumire bwacu. Turabizi neza uko gahunda za guverinoma yacu zimakaza iterambere ry'abami n'abategarugori. Burya kuza ahangaha bazi icyo babaje gukora. Mutahari meya ntabwo yakwirirwaza, ntabwo wapfa kuzana ikindi kintu icyo ari cyo cyose ngo umuhamagare ngo aze, ariko kuza ahangaha ari mu nshingano z'ibyo ngibyo. Reka tumushime rero. Mwese kuko mwadushyigikiye dutangiriye kongere n'uyu munsi wo kuyisoza, turabahemeza ko bitunyuze rwose. Bibiliya ivuga byinshi ku butwari bw'umugore. Sosiyete nyarwanda izi neza byinshi ku mugore, kugeza naho bavuga ngo ukurusha umugore akurusha iki? Urugo. Ibyo ni umunyarwanda wabivuze. Badamu muri ahangaha nimushimishwe n'ibyo ngibyo, mumenya ko gaciro muhabwa muri leta y'u Rwanda. Nibwira ko twe nk'abanyarwanda ari amahirwe akomeye twebwe ubwacu twagize yo kwigishwa ubutwari bw'umugore mu ijambo ry'Imana. Twebwe turamuzi. Nibuka mpitabo madamu ibyo abagore bose bo muri Bibiliya icyo bakoze, ubutwari bwabo. Sinzi kuko yagiye yimuka, ibintu bimwe bishobora kuba byaragiye bizimira, ariko birahari. Impamvu nuko izi nyigisho zasanze n'ubundi abashishoza bari baratahuye ko umunyarwandakazi ari ingirakamaro mu muryango nyarwanda. Nta gihe mfite gihagije cyo kuvuga ibigwi by'abagore bavugwa muri Bibiliya, ariko reka mvuge umwe gusa witwa Esiteri. Azwi ngo akoze umurimo ukomeye ngo bene wabo bave mu bunyage. Uwo mugore ntabwo yakoze igitangaza. Ibyo yakoze Esiteri nawe ubwawe ushobora kubikora.
yabikoze ari hano ku isi, turi hano ku isi. Yari umugore nkatwe, ashobora kubikora iyo twiyambaje data wa twese kugira ngo dukoreshe. Mariya nyina wa Yesu, usibye no kurera neza, yabaye hafi ya Yesu kugeza ku musaraba. Ntabwo yakoze igitangaza se? Aho kugira ngo agende aje kurira arire, ariko yaramukurikiye kugeza igihe ashyizwe ku musaraba. Mariya Magadalena wari umwigishwa wa Yesu, niwe wabaye uwa mbere kuza kubwira intumwa za Yesu ko Yesu yazutse. Ntabwo yakoze ibitangaza se? Abandi bari mu majune bari kurira, naho undi ari ku gituro, ahageze ajya kubabwira ati yazutse. Bamwe banga kubyemera. Ibyo muzavuga hari ubwo batazabyemera, ariko muzakomeze bazabyemera. Ngaho rero muhagarare kigabo. Itorero rirabakeneye, igihugu kirabakeneye, ijuru rirabakeneye. Ndabashishikariza kubikora mugandutse, ngo mwebwe ubwanyu n'imiryango yanyu ndetse n'undi wese mubana bya hafi murusheho kumwera imbuto. Ndasoza mbibutsa ko imbuto mbibutsa kwera ari izigize umuryango mwiza. Imbuto mvuga ni ukurerera igihugu neza. Imbuto nsaba kwera ni imico ya gikristo mu muryango, mu kazi, mu baturanyi, ndetse nawe muzahura kure, kuko bose ari abana b'Imana. Ndagira kandi ngo nsoze nongera kubabwira ko imirimo yanyu myiza itorero ryacu rirayishima. Nanone reka ndangize nsoza nshimira ubuyobozi bwa University y'u Rwanda. Ariko uzi kugira ngo umuntu aguhe icyicaro, Imana ibaha imigisha. Ndasoza, sinasoza ntongeye gushima inzego za leta kubwitabire no kuduhamiza ko dufatanya muri byose. Nkaba ngira ngo muri kano kanya muzangereze intashyo kuri bagenzi banyu, kandi mubakomeza, kandi mubateguriza ijuru, kandi bakora nk'intwari zagiye zivugwa mu ijambo ry'Imana. Reka muri aka kanya mbonereho kurarika umuyobozi w'akarere ka Huye agira amagambo atubwira yaduteguriye kubw'uyu munsi. Ariko ataraza hari ibyo bambwiye. It's okay. Come.
hari ibyo bambwiye byo mwasabye muti igiterane cyacu cyabaye cyiza ariko yaba twari turi kumwe n'abagabo. Njyewe n'abagenzi banjye mu mafiridi tuzagerageza. Ntabwo umuntu avuga ngo bizakorwa, ibyo dukora byose ni inama ihaba n'uburyo bwo kwakira abantu bangana batyo. Ubwo rero bizigwa byitonze, ariko umwaka utaha tuzabikora. Hari ibindi mwasabye, isabato y'umuryango. Dufite icyiciro cy'umuryango. Icyo cyiciro reka gikora ibyarwo bizabitugezeho, maze noneho ibyifuzo byanyu muzabibona. Hari ibitabo byinshi mwasabye, ubu muri kubisaba ariko mwabonye byarasobanuwe, ariko ibyo bitabo ni ibyanyu, ntabwo ari iby'abandi. Ibyo bitabo mfite uko nzabiganiraho na bagenzi banjye aho ngaho. Ikindi, ubutaha nabwiye ko nzazana n'abagabo banyu kuko nanjye nazanye na madamu wanjye. Pasiteri perezida wa itorero ry'Abadiventiste mu gihugu, Madam Preacher and Director, abayobozi ba field n'umunani z'itorero mu gihugu cyacu, ababyeyi bacu, abandi bayobozi turi kumwe hano, reka ntangire mbifuriza isabato nziza. Nishimiye kubana namwe uyu munsi, kandi Imana ikorera mu bayo. Kimwe nanjye mu byo nari gusaba Pasiteri Perezida ihise igisubiza, n'iki uko mwari kuzaba muri kumwe n'abagabo, kugira ngo dukomeze gufatanya gusigasira umuryango, uko niyo shingiro ry'itorero ariko n'igihugu muri rusange. Nagira ngo nshimire n'ubuyobozi bw'itorero kuba natwe twarasangiye umugisha wo kwakira uyu mwiherero w'ababyeyi bacu, ufite n'insanganyamatsiko cyangwa se theme ngira ngo ikwiye kubera atari bo gusa ariko na buri muntu wese ufite inshingano, ariko by'umwihariko n'umuntu wese wemera ko Imana ibaho. Akwiye kugira umwanya agatuza, akagira uko utekereza, ukagira n'uko ubona nawe icyerekezo gikwiriye ufata. Nabonye hari benshi tutaziranye. Amazina yanjye ni Twanje Sebutege, ndi umuyobozi w'akarere ka Huye. Nkaba ndi umufatanyabikorwa wa Pasiteri Hakizimana, kuko duhuriye mu ihuriro bita JAF kandi dukorana neza. Nagira ngo mubashimire, kandi hamwe n'abamubanjirije aho tugeze. Umwaka utaha nimugaruka, iri torero rifite ukuntu rigiye guhindura uyu mujyi, kandi hari byinshi birimo biratanga icyizere. Umwiherero rero ni igihe cyiza, kandi buri muntu wese aba akeneye ko ni umwanya mwiza wo gutekereza, tugasubiza amaso inyuma, twareba ibishobora kuba bitubangamiye mu mibereho, mu myemerere ya buri muntu wese, kwizera, ariko uba n'umwanya wo kongera guhuriza hamwe, tugatekereza uko twakongera kwiyemeza, gufata uko twakomeza urwo rugendo. Hari umuyobozi twari dufite yatwigisha mu nshingano nyinshi tugira,
ati muri byinshi mugira ujye uhora utekereza umunota umwe gusa, atutekereza uko uwo munota wundi ugiye gukurikira wawukoramo ibyiza cyangwa wawubaho neza. Kwihangana umunota umwe. Iyi minsi ine ni umwanya tuba duhuye kugira ngo tujye mutekereze ibiba byarabayeho mu buzima bwacu igihe cyose tutari turi kumwe, twongere duhure n'abatuganiriza kuri topics zitandukanye, ariko ikintu kivamo gikomeye nuko duhuza imbaraga ngo tugakura hamwe icyerekezo cyangwa se intego nk'ababyeyi b'itorero ariko n'abanyarwandakazi mufite n'izina ryiza ba mutima w'urugo. Mukavana hano koko kwiyemeza kugenda gukora ubuzima bufite intego, kandi tukabashimira ko iteka iyo ababyeyi batekereje ubuzima ntago muba mwirebaho mwenyine gusa, mureba umuryango muri rusange. Kandi nk'uko nabivuze, umuryango niryo shingiro ry'itorero ariko n'ishingiro ry'igihugu muri rusange. Iyi nsanganyamatsiko rero ndizera ko mwayisesenguye mu buryo buhagije kandi ifitemo byinshi. Nanjye mu mwanya namaze hano nshimira n'uwadusangije ku ijambo ry'Imana, hari byinshi yavuze ariko hari kimwe n'ubu nakomeje nkibazaho turi hariya. Mwigeze mwumva avuga ati nshobora kuvuga amagambo 20 ku munsi, ngewe ubwo ni 7,000. Ese ntekereza ayo magambo 7,000 ni meza ni mabi, amenshi navuga ibyiza navuga ibibi, ariko ngira ngo ni ikintu gikomeye cyavuga ngo umuntu ashobora kubifatamo intego binyujije muri kwa gutuza, ugaharanira ko muri 7 turi buvuge amenshi ari buguturukemo aba arahumuriza abantu, yongera kugarura icyizere mu muntu, kumufasha, kumukomeza, twese tugana aho twifuza kuzagera heza twese twifuza. Nagira ngo nanjye mbibasabire, kandi nizera ko hamwe no gusenga birashoboka. Mu buzima twese byo dukora bya buri munsi hari ibintu bitatu, ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigeze kubibwira abayobozi bafite umwiherero nkatwe uko duhuriye hano. Iyo uharanira gukora ibyiza hari ibintu bitatu bishobora kukubaho. Icya mbere ni ubwoba. Ubwoba ukavuga ati ibi bintu ntabishobora, ibi bintu nabikora, ibi bintu byaba ari byo, ibi bintu nimbikora abandi barabyumva gute? Cyo mu Cyongereza navuga ngo ni fear. Iyo fearness rero ishobora gutuma udakora n'ikintu cyiza kandi wari ugifite ku mutima. Ibindi hari n'igihe ukora n'ikintu ukagira failure, ngo ni ugutsindwa cyangwa se icyo wari wihaye gukora ntaba ari cyo ugeraho kubera impamvu zitandukanye. Ibyo bishobora kuba byaguca intege, ariko yabwiye abayobozi icyo gihe ati noneho icyo mbashaka nk'abayobozi ni fire yo gutuma mukora ibyiza, umuriro muri wowe wo guharanira gukora ibyiza. Izi mbaraga rero ahantu hose no mu buzima, ikintu cyose ugiye gukora wumva kigufitiye akamaro cyangwa se n'ubuzima bwawe, uratuza ukagitekerezaho, ugahitamo igikwiriye, ukagikora igihe gikwiriye kandi mu buryo bukwiye. Nagira ngo rero babwire ko insanganyamatsiko shoka yatuma ikuraho ubwo bwoba, kaba yakuraho uko gutsindwa, ahubwo twaba dufite umuriro wo gutuma ibikorwa byiza ari ibi by'itorero Perezida yabasabye n'iby'ubuyobozi bwiza buharanira ineza ya twese dukora. By'umwihariko navuga ngo ni ubudasa bw'igihugu cyacu, kuko ntago ari ahandi henshi biba. Tugaharanira gukora ibyiza byateza imbere itorero ryacu, byateza imbere igihugu cyacu, byateza imbere n'imiryango yacu. Ubwo dusoza uyu mwiherero, nanjye rero nakomeza kubasaba gukomera kuri iyi ntego. Wabaye n'umwanya wo gukomeza guhuza nk'abagore abamutima w'urugo b'itorero, kongera guhura. Nacyo twifuriza abanyarwanda bose
gukomera ku bumwe bwacu, ukwizera kwacu nikudutandukanye, ibyo dukora ahubwo bikaduhuza, uko Imana yaturemye ntibitumye habaho kutumvikana, ahubwo habeho kuzuzanya gutuma twese tujya imbere. Mukomere rero ku bumwe, yaba ari abanyetorero, abizera, ariko dukomere ku bumwe bwacu nk'abanyarwanda, kuko nizo mbaraga zacu. Ikindi nabasaba ni ugukomeza gufatanya n'ubuyobozi bwite bwa leta. Hari benshi bagiye kubera birumvikana n'impamvu, ariko ni ugufatanya ubuyobozi bwite bwa leta ndetse n'ubw'itorero, by'umwihariko muri iki gihe nk'abakristo nta gikomeye, ariko natwe turabibona, kandi mu bufatanye n'abayobozi b'amatorero hari byinshi tugomba gufatanyamo, ndetse tukanabyamagana, kuko rimwe na rimwe haba harimo inyigisho z'ubuyobe ibi ndetse n'ibidakwiriye. Ibyo rero nk'amwe uko muri hano muba mufite imbaraga nk'umuntu, ariko niyo umuntu asenga agira n'izindi mbaraga ahabwa n'Imana. Izo mbaraga rero zadufasha dukoranye n'ubuyobozi tukarwanya izo mbaraga mbi zigisha inyigisho z'ubuyobe, harimo n'izituma abakristo cyangwa se abizera bashobora kuba bayoba umurongo bari burimo, mu by'ukuri ntibigende neza. Ibindi ni uguhumuriza, ngira ngo harimo n'uko byari byavuzwe, ngira ngo byinshi perezida yabivuze w'itorero. Nanjye nagira ngo mbabwire, ntabwo insengero zifunze. Namwe mwabivuze ko urusengero ruri mu mutima, sibyo? Gifunze ni uburyo bw'imikorere, inzego zose z'ubuyobozi, amategeko tugenderaho, kandi aho dusengera iyo hatameze neza, natwe bishobora kuba byatugiraho iki ingaruka. Nibyo yababwiye ati ibirimo birakorwa dukoranye n'abayobozi b'amatorero ni byiza kuri mwebwe twese dusangiye gusenga Imana, kandi tuyemera, atari bwa buryo navuga ngo byo guca ku ruhande, cyangwa se abigisha inyigisho z'ubuyobe, cyangwa se n'ababizanamo akajagari bagamije inyungu zabo bwite. Mwe muri hano, inyungu yawe itumye uri hano ni uguharanira ijuru, sibyo? Muremeranya nayo, ariko harimo ababikora baharanira inyungu zabo za hano muri iyi si. Ibyo rero tugomba gufatanya kugira ngo bitagira abo biyobya, ariko bitagira n'amategeko bigira gute bigere. Ibindi ngira ngo impanuro nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaraziduhaye kandi birasobanuye. Igisigaye twabizeza ni ugufatanya n'ubuyobozi, by'umwihariko ahandeba umuyobozi wa field, kandi narabimwijeje, ni ugukomeza gufatanya kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ntafashe umwanya munini kubera ko ndabize abafata urugendo, nagira ngo mbasabe rero gukomeza kugira uruhare muri gahunda za leta nk'ababyeyi b'itorero beza, ariko nibagiwe no kubabwira ko mwambaye neza. Mwambaye neza, yego. Ibyo rero uwo mucyo no ku mutima ndabizi ko ariko bimeze. Tugende dufatanye, ngira ngo murabizi tumaze igihe tugize uruhare nk'abanyarwanda mu kwitorera abayobozi. Tugiye gushyira mu bikorwa gahunda imyaka 5 hagireba abayobozi. Natwe iyo yakozwe neza igashyirwa mu bikorwa neza, natwe bitugiraho iki ngaruka nziza. Yaranemejwe, ngira ngo hashize igihe gitoya, mwarayumvise, kandi ibyinshi rero nibyo mwiyemeje, nibyo umuyobozi yatubwiye wanyu, harimo ibyo ku karima k'igikoni, kurwanya mirire mibi, mwabibonye buri muri top priorities zo muri imyaka 5. Gufatanya kurwanya ikibazo cy'igwingira n'imirire mibi mu bana. Iriya gahunda rero mwatangije, ubwo izagira umusanzu itanga, ariko ubwo ngiye navuga ngo nk'itorero twiyemeje kugira uruhare mu kurwanya iki kibazo, ndetse n'urundi ruhare mwagira, ndetse na Madame Director yaruvuze, ibyo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Ngira ngo no ku isi tubijyanije n'iyi ntego, baratubwira ngo iyo tugeze ku mihindagurikire y'igihe ho ntago badusaba gutuza, ahubwo baradusaba kugira icyo dukora, action, ikintu wakora kugira ngo duhangane n'imihindagurikire y'ibihe. Bimwe rero byose yabivuze, kandi numvise bijyanye n'ibyo tuzafatanya.
ndumva ahubwo uriya mushinga jye na perezida wa FIRD turaza kuwukora, tuwukora ahubwo tuzawutanga, cyane ko n'ikigo cy'igihugu cy'amashyamba cyaje gukorera mu karere ka Huye. Ubu urumva dufite izindi mbaraga kandi nabo babifite muri gahunda. Nagira ngo ni ibintu rero twahita dutangira gushyira mu bikorwa kandi bikagenda. Ibindi ni icyo guharanira ko mu kurwanya cya kibazo cy'imirire mibi nuko abanyarwanda bihaza mu biribwa. Ubu hamwe nabo dufatanije bose dufite imvugo ivuga ngo mu Rwanda habeho ibiryo, ariko ntago byikora. Kugira ngo ibiryo bihabe, n'ubu tugiye mu gihembwe cy'ihinga, tubwira abantu ngo bahinge ubutaka bwose, bahinge mu buryo bugezweho, dufatanye ukuntu twagira ibiribwa bihagije. Icyo gihe n'igihugu mu by'ukuri n'abiga economics n'ubukungu bugira gute, buba stable, kubera ko mu by'ukuri bitunga abaturage benshi biba bihari. Tubijyane nk'intego rero, navuze nkeya muzo mbona twashyira mu bikorwa, ariko gahunda zose nzi ko dufatanya n'itorero mu buzima, mu burezi, imibereho myiza, gufasha abaturage by'umwihariko duhere ku batishoboye. Nagira ngo mbibashimire uruhare itorero babigiramo, kandi tuzakomeza kubifatanyamo nabo. Nshimire ubuyobozi bw'itorero ry'Abadventiste ko twese tuba twagize umugisha wo kubana na Pasiteri Perezida. Impanuro atanga n'ibikorwa mu gihugu akora, ni umuntu udasanzwe, kandi natwe turamushimira. Natwe tuzahora dukora ibishoboka byose ngo dukomeze kubaka ubwo bufatanye, ariko by'umwihariko mu gihe maze muri Huye ndamushimira byinshi tumaze gukorana na byinshi bimaze kugerwaho, harimo n'ibitaragezweho uko twabyifuzaga, ariko buriya umugambi w'Imana wari uyu nguyu. Hano turi hari umushinga bindi kandi twizera ko n'ibyifuzo afite ku mutima, harimo n'inyubako ubwo tuzareba aho yubakwa, bigende neza, byose bize hano. Shimire n'ubuyobozi bwa kaminuza uburyo babakiriye neza, kandi babakiriye n'ahantu heza. Harimo amavugurura menshi. Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye irakomeza ibe kaminuza ijyanye n'icyerekezo 2050 igihugu twifuza. Uyu munsi nk'uko nababwiye ngo ni umugisha kubagira, turabafite uyu munsi, mu kanya mugiye gutaha, mu kanya tugiye kwakira abana. Urumva umugisha udahari mu karere, ubwo tugiye dusoza uyu mwiherero wanyu, tugiye kwakira noneho n'ihuriro ry'abana bahagarariye abandi mu gihugu hose. Ubu nabo turaza kumarana iminsi hano. Ubwo urumva ababuragamo n'abagabo nabo twemeranije ko bazaba bahari umwaka utaha. Nagira ngo rero nshime Imana kuri iki giterane nuko yabarinze mukaba mufiye gishoje amahoro. Mbifurize rero kugera mu rugo amahoro, hanyuma ibi byose tuvuga Imana izadushoboze kubigeraho. Murakoze cyane. Murakoze bayobozi bacu, bayobozi bo ku rwego rw'itorero ndetse n'abayobozi bo ku rwego rw'igihugu. Murakoze ku mpanuro mwaduhaye. Natwe nkaba mutima w'urugo mwabwiraga, tukaba turi na ba nyina w'umuntu, niko twiyita, turi ba nyina w'umuntu, tukaba na ba mutima w'urugo. Turabizeza ko tuzakomeza kugira indangagaciro z'umuco nyarwanda ndetse n'indangagaciro za gikristo.